mu Rwanda niho honyine umusore agutegera moto ejo ari kuje kumusura gusa kandi akishyura igeze ku muryango. Umva afata moto ndayishyura nkaho nta mobile money afite. Ikindi waba ushaka kujya ahandi hantu akaba nta kintu yagufasha. Ariko motari ni ukuvuga ngo iyo umuntu atazi icyongereza atazi igifaransa inaha aba ari umuturage kandi mu gihe ahandi umuntu uzi ururimi rw'iwabo ahubwo ari wo muntu wahataye. Tukivuga ku kantu hari akantu zo kuri TBT Rwanda ohereye hose nizere ko Imana ikikurinze cyane cyane muri no bihe bya festive seasons. Nizere ko no kwitegura iminsi mikuru kandi muzayirye ntizaba. Mbifurije Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Njyewe ndi Juliet Mutamba Husna ngwaye kazi. Urakoze cyane. Nitwa Clara Mbazende Nasla mumeze mute sahandi? Turaho turashima Imana. Okay, Allah abirimo neza. Wow. Uyu munsi tujya gukora ikiganiro. Gushize ari ikiganiro gukora tuvugamo akantu gatoya. Tuvuga ngo mu Rwanda niho honyine abasore bambara abantu cyangwa se n'abakobwa bambarira abantu mu bukwe baba bazagumirwa. Sinzi rero umuntu adahitekereza avuga ko se mwazakoze utuntu twose twa mu Rwanda niho honyine. Uyu munsi rero hadashase ngira ngo bakundaga kumva ibiganiro byacu byinshi tugenda tuvuga ngo mu Rwanda niho honyine ababyeyi ibi n'ibi. Uyu munsi twabakoreye utonde rwa mu Rwanda niho honyine. Yes, nk'ubuze ko niba utakora subscribe please you better do. Reka tugeze basi muri tutangira umwaka. Hari ikintu cyahindutseho. Ikindi rero nawe nimba hari ka mu Rwanda niho honyine uzi wumvishe twasize comment below. Akabera akahe akambere karagira kati bantu b'Imana utu tuntu twavuze hari abantu badusabye ngo tubikoreho, hari utwo badusharinze biravugwa birazi. Agari twebwe muvandi ntago ari ibintu twihimbiye. Mu Rwanda niho honyine ngo abasore beza batagira amafaranga. Batagira uri kumva ugahura n'igitipe kiza hariya ngo buriya ngo nta mafaranga. Oya wabona kudana n'umutipe wavacha Claire afite umutipe mwiza ngo yewe ngo bwana nari ni Claire umutunzi ngo yewe kabasore beza se ngo birazwi mu Rwanda niho honyine kandi abakobwa beza batagira ubwenge. Dusuhuza n'umuvandimwe waduhaye topic ngo tuganireho y'abakobwa beza. Ariko ibi bintu ngo asa nibyo se njyewe iyi topic tugeze no kuyivugaho ntago nzi ubwiza bw'umuntu biterwa n'umuntu umureba. Ntago nemera ko umukobwa mwiza wese atagira ubwenge kuko hari abo mfata nk'ahari beza imbere yanjye kandi babufite. Oya kuvuga ngo ubwiza bwo to be honest hari abantu beza nyine niyo mpamvu mubwira ngo njyewe Mutamba urumva nta ruswa nije. Imana yaraturemye twese mu ishusho yayo ariko ishusho Imana ifite amashusho menshi ahari. Hari abantu beza pe kuko nabiraje ati David ari umusore mwiza. Ibaza ibintu umuntu mwiza kuki se nyine abuguze barahari ariko icyo ntemereje nakwijana nuko bose baba badafite ubwenge. Ariko nanone muvandimwe hari igihe burya ngo nta nduri vugira ubusi musozi. Akandi ngo mu Rwanda niho honyine abahungu b'inzobe abari fake. Twanze gukoresha rya jambo mukoresha mu rwego kugira ngo duhereze agaciro chano yacu. Ariko hari irindi jambo bakunda kuvuga ngo abasore beza baba hari na njyewe I better say cause mfite aho nabikuye ari akavideo niboneye ka Shadibu avuga ati ngo abahungu b'inzobe rwose wapi kabisa. Ngo rero sawa singiye mpari mu Rwanda honyine abasore b'inzobe. Please tell us, are you koko fake? Are you fake? Please. No, they are not fake because I have even my brother and he's not fake. Okay, no kubera ko ari brother wawe ikibazo cya gicece ubu fake gusa bwirwa ni oya they are not. Okay, sawa. Mu Rwanda niho honyine umuntu utavuga indimi z'amahanga bari injiji. Exactly. Upfa utazi Icyongereza utazi Igifaransa wandikiye umuntu mu Kinyarwanda cyiza ubu ni umuturage. Nk'uko kundubyuka mu gitondo mwaramutseho neza muraho ubu ni umuturage. This guy is like nyine nawe tubyiyumvisha nk'akantu buvuze
ni ukuvuga ngo iyo umuntu atazi icyongereza atazi igifaransa inaha aba ari umuturage kandi mu gihe ahandi umuntu uzi ururimi rw'iwabo ahubwo ari we muntu wahataye tukivuga ku kantu hari akantu tutanditse kandi kagendeye kuri ako ngako mu Rwanda niho honyine umutipe udateretesheje izindi ndimi z'amahanga aba ari fake eso gutera imitama mu kinyarwanda gutoguza gukunda ngo ingifi ngibigenze bite gukunda amazi ibyo ngibyo wagira ngo n'umuntu ngo nuwiyo ngiyo ngo zahe ngo mana kane kugira ahantu nabizi aha ariko yakubwira ngo mon jardin d'amour nimba ari ko babivuga siju at least nashaka byici ariko abivuge uvuga ati mba ninjye ufite umutipe kwe ngiye ngo hari umukobwa nzi yaravuze ati mana nteretswe n'umuhungu utavuga igifaransa nsuhuje umuntu umwe nakabaye puzire rya ko kanifata ko nohe nagiraje nyuma ya nohe nibwo zaba kuri kose none uvuga n'amazina bibi ko byakabaye ushiraho na numero de telefone nkurangira n'ahatuye exactly ndamusuhuje français oh my god no ntashaka français no nta kintu bashaka kuvuga n'icyongereza byo ntabwo bagishaka we avuga iki abivuga byombi bon ariko avuga cyane cyane français bon nta kibazo ariko umuntu okay avant toi tubigaruke indirimbo mukunda cyane ni iyi Marebi ni meza okay mu Rwanda niho honyine umukobwa atajya yishyurira bill ubwo muri nivo baho mu Rwanda niho honyine umusore yaba yagusokanye bamusokanye agomba kwishyurira nawe akakwishyurira no kuvuga abakobwa rero bajya bishyura facture ariko bitangiye guhinduka nshuti abasore mo baragira gutya bacana ku mazi hari agastori cameraman yanteye ngo niba yari yasohokanye n'umuntu ngo akajya kubona akazana n'undi mukobwa yambwiye ati rero abo wazanye bishyurire ako dufite cameraman usobanutse ntabwo kuvuga ngo yamubwije ukuri ariko abantu nk'aho ntukeneye muri kino kinyejana kandi njya kwija nese umuntu uzanye 2020 wari uzi ko mugiye gusohoka muri babiri azanye isheni njye none natera naguhima nanjye nkarya bwo mukishyura cyangwa byarimba nkishyura ibyo nari nawe niko yabigenje kandi narise aha ni ukuvuga ngo rero mu Rwanda niho honyine umusore agutegera moto ari kuje kumusura gusa kandi akishyura igeze ku muryango umva fata moto ndayishyura nkaho nta mobile money afite ikindi waba ushaka kujya ahandi hantu akaba nta kintu yagufasha ariko motari murangire arakugeze neza ku muryango ndetse nyishyura akatakoreza 1000 cya moto akatakigwa ngo wishyure nsuhuje buri musore wese uzi yuko avuga ngo wanda kamoto ndakishyura fata moto ndishyura ndabara mu imana noheri nziza n'umwaka mushya muhire ndasuhuza abasore bose wansuye ahubwo ngo niba ari imvugo ngo iryoha ngo niba ari ibihe biryoha ngo nukumva ngo iri jambo ngo babe ngo nta t-shirt kinini ufite ngo nambare wese ngo babe nta t-shirt kinini ufite ngo nambare kingibi mbangamiye wow deja wateza akamoto wagezeyo ngendera kubanga nta t-shirt kinini ufite ngo nambare ariko tukadufilime mu mwarabonye two muri Philippines mamugera gutya oya uko benshi babikora n'ibishati byabo binini abakobwa benshi bagiye gusura abatipe bakuramo agatamba imyenda y'abahungu ubwo icyo gihe umenya ko no kurara bishoboka niyo mpamvu iyo mvugo ishimisha reka twikomereze okay mu Rwanda niho honyine umukobwa ufite amafaranga ubayeho neza urya akishyurira bill byo bindi twavugaga asa neza abarindaya mu Rwanda ntabwo dukonfirme biravugwa ko umukobwa mwiza wihaye ufite buri kimwe abarindaya kandi nibyo yes mu Rwanda niho honyine umukobwa unywa inzoga aba ari ikirara n'umudamu igitsina gore muri rusange kandi hari ahantu nyine ahubwo abagabo batajya bakina
mu Rwanda rero iyo unywa inzoga uri umukobwa uri ikirara. Ariko ibintu byo kwitandiye nyine bisa ntabwo ari ibintu bya ntabwo ari ibintu byawe please, ntabwo ndi mu bitari byabo. kuko ubona rero gafashe BMB none kadafata. ego mana yanjye igira neza, mu Rwanda niho honyine ibi ngibi bisurinyeho akarongo. Umwana ugerageje gusubiza mama we abari inshinzi icyomanzi mbese akwiye kuroha yakubuye agushaka kuvuga ibintu by'ababyeyi. mu Rwanda honyine umubyeyi wese abwira umwana we ngo nubyara uzibanze. nuko utarabyara sha nubyara uzibanze ikintu isoni uzajya kimeze nkawe nawe kikurusha ibiki. ntari umukobwa nubyara uzibanze. ibyo mu Rwanda avuga abashaka kandi rero igisekeje iyo avuze nanone ugaceceka nabwo ubusuzugura uri kaninja bagukubita nurire ni ikibazo. Imana ni inkunguzi uzi ko kurira mu gihe hanze umwana ashaka kumufita atarira kiba ahubwo se kumukubita iyo revo yagira ntabwo bibaho. hanze uzamuka ku ego Jesus Christ. ikindi mu Rwanda niho honyine noneho koko mu Rwanda niho honyine umusore ufite dread aba ari ikirara. noneho wongereho byaraniranye abanywa n'itabi aba ari umunyanywa mbese aba yamaze iwabo baramukuyeho amaboko. ndasuhuza kameramani oya ndasuhuza umusore ufite dread. noheli nziza n'umwaka mushya muhire 2020. ndabifuriza ko iki gisuzuguriro cyabavaho ariko rero bimaze kugera imaze kuba pasiteri bafite za dread. ubwo nyine wowe ngo nawe urabyumva abayoboke be. ni ukuvuga ngo mu Rwanda honyine umusore ufite dread aguteretera umwana yashyizeho dread. turamusuhuje nawe nikugiye ukubwira ngo mu Rwanda honyine umusore ufite dread aguteretera umukobwa uri umubyeyi ugahita ujya akanyarira gutokesha naza kizabona uriya mukasi urashaka mwizina rya ndatokesha birabisatsi muntu ho wakora iba ukaba wambara pocket bya pocket yesu we niba kiri ababyeyi banga ni umuntu wambara tubyihorere. mu Rwanda niho honyine umukobwa ugejeje imyaka 30 aba yaragumiwe yarabuze umugabo yereze kwishiga nta n'ikintu waza uvuga ubwo biba byararanye kandi hanze bageza 45 nta muntu umuvugaho. nta nubwo ibintu ages ntabwo baba babyitayeho kuko hari n'igihe ushobora gusanga uwa 45 ashatse umwana w'imyaka 20. they don't care. hagati aho mu Rwanda honyine umukobwa ushatse umuhungu aruta aba yafashe ku ngufu noneho bikaba akarusho. mu Rwanda niho honyine umugore mukuru like nk'umuntu warashatseho agakora divorce agashaka umuhungu muto aba yakoresheje amarozi. nibaza amarozi aba mu Rwanda gusa. let's continue. mu Rwanda niho honyine umukobwa wibana cyangwa se uba muri ghetto aba ari indaya automatic. umva nta n'ikindi urengejeho aribana yewe kuraho kopi uzi wo gushaka umuhungu mugakundana. sorry for those girls. ubahe nshaka kuziba uribana ikirego ahita gihagarikira aho ngaho. ndavuga dossier complete agafunganuza dossier. aha akandi umusore mu Rwanda niho honyine ariko nasuhuza suhuza take your time. okay let me take my time. abo ndi busuhuza rero bari gusuhuza ndabakomeza. ndasuhuza Didier Kamanzi. ndasuhuza Didier yakubeshya aribana. for your information yego tukomeze. okay mukuye muri list. ndasuhuza Tete Benoni akono baranyica yihangane. ndasuhuza kameramani wacu Patrick oya bavuge. ndasuhuza ex kameramani Jules.
ari kituba ndasuhuza musaza wanjye nkora mutima. Okay, reka rero tuvuge mu Rwanda niho honyine umuhungu uba ukiba iwabo. Kayitare Serge mwana we. Nta makuru nari mfite. Reka twizere ko bitumvikanye. Ngo ari honyine umusore uba ukiba iwabo bavuga ko nta kintu azima. Ari feke. Nuwa nyina mbese nakamara. Mama umva n'umuhungu wa mama n'igice. Mama aranyica. Cyakora ntabwiza kuri kare. For information. Dukunda rero kujya stamwe kama ngo mama aranyica. Ikirego nawe tugihagarikiraho. Titaye ku bindi. Izindi factors remaining constant. Ariko byo samoya ngo mama aranyica. Nk'umusore. Aha mu Rwanda rero akandi kese mu Rwanda niho honyine umukobwa ubwiye umusore kamukunda aba haje bavuga abatagira umuco. Nta muco ibeshye propose umuko niyo apana gutera ivi kumugati ndagukunda. Ikindi cya kabiri ntago abagikunze babirangiye abari inshinze ashinze abashenze abashinze umukobwa yabwiye umusore kamukunda bwa mbere abatagira umuco abari inshinzi inshege yarananiranye bakahita banamukatira ako kanya direct umuntu wanyibwiriye kankunda ya mukobwa wamushobora ngo kugira niyo abukunda kandi umuhungu atabivuga ukagumana ku muswa mukobwa nyibwiye kankunda kandi ubwo nawe yamukundaga akenshi aba nayamukunda ariko akahita mu Rwanda niho nyine umuntu uvugiriza w'umukobwa bari abakungura abari inkunguzi ariko nazangitse mu Rwanda nta mukobwa uvugiriza buri inkunguzi yego mu Rwanda mu Rwanda hano ndahasurinya niho reka mbivuge ntuje bagore mu Rwanda niho honyine umugabo utajya mu kabari abaringanzwa mu rugo mu Rwanda amite nkomerezaho mu Rwanda honyine umugabo ufasha umugore imirimo yo mu rugo agateka wenda se rimwe mugakubura agasigarana umwana baramuroze baramainzara ndaramabona tungo n'indaro hari umuntu behind the scene wabwiye ati ndakwinginze please tell Juliet antangirizo ntabwo nzizi ndana zero zizigo bibera guta kubintu ndabizi mu Rwanda umuntu ngo nahonyine umuntu wambaye amenete ya ni umuntu reka mbivuge nk'umuntu uzambara okay mu Rwanda niho honyine abantu bakunda kwambara marinete y'amaso kandi batayarwaye ngo mu busirimu muri aho ndasuza mugenzi wanjye Claire Bazende Nasla yes Nasla ese turi he ndasuza Jazira ndasuhuza zarwaye sharwa amazi tubyihorere ndasuhuza Miss wacu twubaha cyane ndasuhuza okay yes we murgo shiro kamera neza umva mu Rwanda mu gihugu cy'u Rwanda niho honyine umukobwa mwiza ufite amafaranga uri serious wize atajya abona umugabo so what do you want for real ngo niho honyine umukobwa mwiza wize ufite buri kimwe cyose abura umugabo none se ibyo bintu mvuze kuri kura urabyujuje oya ntabwo byujuje ahubwo ndi kubakomeza ndaributse aho navuye ko shyiraho kamera please shyiraho kamera hanagura oya biba bibabaje umukobwa yarihirinze ashaka akazi umwana ufite discipline ariko nyine ntibajya babona akazi ntabwo babona abagabo for information nyine hari abasore nabajije buhaye abakobwa bafite amafaranga bihaye noneho iyo afite imodoka nabukomeje ngo arabatinya ngo turabatinya ngo wabuze umubaza iki kandi ku rundi ruhande aba bakobwa nabo baba barabuze n'ubabwira bonjour nibyo mbwira
nabireka byose simbe mwiza sinige sinjira amafaranga ngo nguki gutyo ngwe aha okay mu Rwanda niho honyine abahanzi b'abarapa kavugira abarapa asera amazi w'inshuti yacu umurapa dufite murapa Mr Kagame ntago ari umurapa nawe ararapa ariko aranaririmba bisanzwe Mico the best Afrobeat na Afrobeat sanze nta murapa tuziranye raperi nanjye wabo nzi baracyazamuka n'abahanzi bazamuka ntago wabamenye ko bazamuka cyabamenye okay reka dufatire kuri Mr Kagame abahagararire n'imbarapa niho honyine umuhanzi urapa uririmba hip hop aba anywa itabi ayikirara yajya nuvuga ngo akenshi noneho yagiye ku rubyiniro bavuga ko umva yabanje aracoma abaraperi mwese ndabaramukije ariko iki nyine nkibaza koko nibyo ntago biravugwa akanyuma ku bahanzi nanone mu gihugu cy'u Rwanda niho hantu umuhanzi w'umukobwa aba ari indaya yaryamana n'abaproducer aryamana n'abamanager aryamana n'abapromoter mbese aryamana n'abanyamakuru kugira ngo bamwe promoters harimo n'abanyamakuru aryamana muri studio nyine umuhanzi kazi ahava akagera mu Rwanda abarinda n'umubyeyi yumvisha umwana we ngo abaye umuhanzi muza yabiririmbye neza Calvin yitwa nde Mbanda ninjye mwe na wikoma bana ibyo uyo muziki utangiye uzanywa n'ibitabi mu Rwanda rero wari icyomanzi nge sindi ikirara gwegira ndibugwite sindi n'ikiraro bari ikirumbo mu Rwanda niho abahanzi kazi nyine bose barindaye buriya mu Rwanda ubu ni mu Rwanda dufite igihe kibazo kandi ugasanga ibintu twagakoze ubushakashatsi wapi byakatujya akamaro wapi buretse n'umuhanzi yabaye umuhanzi yewe byararangiye ubusedisi bamwitegaho iki ntacyo yamarira sosiyete numva ntacyo nazatumarira uya mwana umva tugushije ishano umva nta muryango ubura ikigoryi nyine cyakoze mu Rwanda nanone niho hantu abonye umuntu ucecetse ngo aba yitonda umuntu ucecetse aba yitonda ubwo aba ari umugome nyine aba ari umugome hari abavuga ngo ni umugome ariko wa muntu nyine utavuga cyane wibombarika ngo aba yitonda noneho mu Rwanda abantu bavuga ubu nyine byararangiye eko ko ntabwo ari ibyo gusa nta burere ntaki baravuga guzwa ego mana yanjye nta mukobwa uvuga ego ko kandi ubwa wundi ucecetse oh god naslanda basetse mu Rwanda naho honyine umukobwa wambara ibintu birebire ngo aba yitonda bari n'umwana mwiza ari n'umukristo sawa nyine ya turabakomeje mu Rwanda ni mu Rwanda nawe udukurikiye ubaye ufite ikintu runaka wumva twibagiwe kandi ubona for real kitakagombye kuba kigenda uko bakivuga cause ibyo twavuze byose ntabwo ariko biri you comment below. Yes, ikindi rero nababwira nuko dusoje ikiganiro yari Nasla na Husna TBT Rwanda nakaga